yize kuri iki kigo imyaka myinshi, abanyeshuri bagiye bigana rero bamuhimbye akazina bamwita Gasore. Umaze imyaka ingahe wiga primaire? Imyaka 30. Oya. 30? Ko batubwiye ko ngugera nko kuri 20 ra? Koko. Gasore ubona bitamutera complexe cyangwa se ipfunwe kuba ari mukuru cyane kandi yigana n'abana ruta? Ahantu bimutera ipfunwe nk'iy'abana biga mu myaka yo hejuru yiwe nyine baje bamukiniraho bamubwira ngo we nguri muzehe ngurashaje, nibwo aza hari igihe aza ambwira ati umwarimu uyu munsi rwose abana mu 6 bantutse banyise umusaza, ukabona nyine afite n'ipfunwe. Ntabwo nshobora kubona mutuma mu myaka yo hejuru ngageyo, ntabwo yajya aravuga ngo abana baho ngo baramutuka ngo ni umusaza kandi barize inyuma ye bakigana harabo biganye bamusize bamucyurira ibyo byose, rero ugasanga nyine ageze complex. Ashaka kwiga ashyizeho umwete, nta nubwo wamusibya n'ishuri ngo azagukundire, aragenda. Atitaye kubamuca intege aragenda, aragenda akiga. Nkabona abaye uwanyuma, nkabona araje nuko ajya uwanyuma ku ishuri. None se kubera icyo utajya wimuka ngo primaire uyirangize ujye muri secondaire uyirangize nk'abandi na kaminuza uyiga? Ari ibintu binera mu mutwe. Reka da, iyo wamutumye nk'ahantu gukora ikintu runaka ntagera mu nzira akakibagirwa? Mutuma nk'indagara kanzanira umunyu aribagirwa. Aribagirwa rwose. Niko kwibagirwa ko se kugendera cyangwa se guterwa n'igihe amaze abwiwe ibintu cyangwa biterwa n'ibindi yahuye bimurangaza? Ndimubwira ari hano nkamubwira nti genda unzanira iki kuri butiki, akagenda akanzanira ibyo ntamutumye, nkamubwira se kunzaniye ibyo ntagutumye, ngo nabyibagiwe rwose ngo mba numva ntabyumvise. Uwampa kuba intore y'intambwe ihora itwaza, nabo mu buvivi najya mbizihira, rwitera abanzi cyangwa se isabane, kababibutsa mbabwira ko ari bo bihangange, ari umubyimba, ari umugara. Najya nikunda inka nkayikubanga, naba ninikije bakagira ngo nararengutse, nazo mvuna sambwe bagasanga nta sano ndabarenze. Ako nagaseke. Mumeze mute nshuti bakunzi ba Freemax TV? Nizere ko iwanyu ari amahoro, niba kandi atari amahoro mwihangane. Uyu munsi bishobora kwanga ariko ejo bikemera. Ikintu cya mbere ni ubuzima, icya kabiri ni abantu, icya gatatu ni amakuru. Nitwa Innocent Valentin. Muhirwa Muringa, we witwa nde? Ndagushimiye kandi ngo haye ikaze. Uyu munsi turi mu karere ka Gisagara, twaje gusura uyu mwana muramubona, yitwa Gasore, niryo zina azwiho cyane, ariko mu kanya tugiye kuganira tumenye nandi mazina ye. No mwana ufite umutwe udasanzwe nkuko namwe muri kubibona. Twifuje rero kumusura haba ku ishuri aho yiga, ariko mbakiriye gato ku mayange nuko ngo amaze imyaka irenga 20 yiga amashuri abanza, ku buryo ndetse abo biganye cyangwa se abo batangiranye ishuri ubu bageze kure, bageze mu yindi ntera. Byatewe n'iki? Gasore yigate, mu rugo iwabo abahwate, ababyeyi be babayeho bate? Ibi hamwe n'ibindi byinshi mu kanya uraje ubisubizwe, ntujye kure. Iyi ni Freemax TV. Nitwa Chantal Umuhoza, nk'abandi umwarimu w'ishuri ribanza rya Gisanze. Ni nawe mwarimu wa Gasore? Nje mwarimu wa Gasore, sibye ko amazina yiwe nyakuri ntabwo ari Gasore, ubundi yitwa Hitimana Joseph. Impamvu bamwise Gasore ni biterwa n'ukuntu n'ingano yiwe afite, kandi akaba afite n'imyaka myinshi, yize kuri iki kigo imyaka myinshi, abanyeshuri bagiye bigana rero bamuhimbye akazina bamwita Gasore. Ni umureba ari kubona ari mukuru mu maso ku isura yiwe birabigaragaza,
urebye abakunda kubirebera ku maguru ye. Amaguru abona umwana ukuze ntabwo afite amaguru ameze nk'ay'abantu bakuru. Wewe rero amaguru yarakomeye ukuntu nk'umuntu mukuru kabisa. Wowe nka mwarimu we utangiye kumwigisha ryari, hanyuma unatubwire mu ishuri umubona gute? Natangiye kumwigisha 2018. Mu ishuri aragerageza ariko ikibazo ajya ahura nacyo mu kibazo cy'imyandikire. Ushobora kumubwira ikintu aka kanya akagifata akanagukorera imyitozo n'abandi akabikora mu kanya kari buze, ntabwo wabimubaza ngo abe yabigusubiza. Muri make yibagirwa vuba, nicyo kibazo cyiwe. Nka mwarimu ubyitwaramo gute kugira ngo umufashe kuva ku rwego rumwe ngo agere ku rundi? Ubundi bisaba kumuhora iruhande. Nk'urugero nimba ngiye kwigisha isomo rishyashya, mwicaranya mbanzi abana bagerageza mu ishuri, mwicaranya n'umwana w'umuhanga kandi udakunda gusaragurika, kuko iyo bicaranye arumva nyine Gasore arumva pe, aramwumvira. Niba namubwiye nti uyu nguyu mugomba kuzajya mwicarana, ibyo utumva ukajya ubimubaza akagufasha kandi nturwane nawe, aramufasha uwo mwana bicaranye akabimenya. Nk'iyo ngiye gutanga isuzuma bari bicaranye bamaranye akanya arabikora, ariko ari we wenyine nta wundi mwana namuhaye ntabwo yabishobora. Bisaba ngo muhe umwana nyine bicarana kandi uzi ugerageza w'umuhanga. Gasore ubona bitamutera complexe cyangwa se ipfunwe kuba ari mukuru cyane kandi yigana n'abana ruta? Ahantu bimutera ipfunwe nk'iyo abana biga mu myaka yo hejuru yiwe nyine baje bamukiniraho bamubwira ngo we nguri muzehe ngurashaje, nibwo aza hari igihe aza ambwira ati umwarimu uyu munsi rwose abana mu 6 bantutse banyise umusaza. Ukabona nyine afite n'ipfunwe, ntabwo nshobora kubona mutuma mu myaka yo hejuru ngo ajyeyo, ntabwo yajya aravuga ngo abana baho ngo baramutuka ngo ni umusaza kandi barize inyuma ye. Hari abo biganye bamusize bamucyurira ibyo byose, rero ugasanga nyine ageze complexe. Murakoze cyane. Namwe murakoze. Ndetse nyuma yaho tuza niwabo mu rugo, ubu dusanze umubyeyi wahari, tugiye kuganira tumenye byinshi ku makuru ya Gasore. Amakuru yawe? Umaze imyaka ingahe wiga primaire? Imyaka 30. Oya 30? Ko batubwiye ko ngugera nko kuri 20 da? Koko yewe Gasore we, none se kubera icyo utajya wimuka ngo primaire uyirangize ujye muri secondaire uyirangize nk'abandi, nka kaminuza uyiga? Ari ibintu bintera mu mutwe. Reka da, hari ibintu bigutera mu mutwe bimeze gute se sha? Ajya kwiga nakora nagira nk'igihe akaza akahita numva ikintu kitari cyo. Muri kwiga nk'ibihekane ukumva hari ikintu kitari cyo? Mwarimu yatubwiye ngo ujya wibagirwa, ngo uri mu ishuri uba wakurikiye neza ariko ngo hashira akanya ukabyibagirwa. Bigenda gute? Hari igihe nibagirwa. Hari igihe wibagirwa? Nk'ubu uyu munsi se mwize iki Gasore? Mukanya twari turi kukubona mu ishuri uri kwandika kandi mwarimu nyine ari kubereka ibyo mwandika. Ni biki mwarimu uri kwiga? Turi kwiga imibare. Imibare? Ni imibare mwigaga? Okay, Gaso, ufite intoki zingahe? 5. Ku kiganza kimwe? Naho ku kindi kiganza? Izindi 5. Nazo ni 5. Ubwo uteranyije intoki ku biganza byombi ubwo zose zaba zingahe? 10. Zaba 10. Ugize impanuka hakavamwe 3. Ariko simbikwifurije. Ariko ugize impanuka hakavamwe 3 ubwo hasigara zingahe? 7. Po imibare urayizi sha Gaso. Ubu turi mu mwaka w'2021. Nyuma y'imyaka 4 tuzaba turi mu wuhe mwaka?
Mbyibuka neza. oya gerageza niko ubu turi muri 2020